yakubahwa muyobozi uhagarariye intara y'amajyaruguru bayobozi mu nzego zitandukanye inzego z'umutekano ingabo na polisi yakubahwa vice mayor w'akarere ka Musanze yakubahwa padiri muyobozi mukuru wa INES Ruhengeri n'abandi bayobozi mufatanyije bashyitsi bahire bafatanyabikorwa banyeshuri bavandimwe mwese muteraniye hano twishimiye guhurira hano kuri munsi mukuru wa mutagatifu Yohani Paul wa kabiri umurinzi n'umuvugizi wa kaminuza yacu INES Ruhengeri mbanje rero kubashimira ko mwaje muri benshi ngo twifatanye kuri uyu munsi mukuru munsi w'ibyishimo mu rugo rwacu ntamboneyeho kongera kubaramutsa mwese mbifuriza umunsi mwiza twishimiye ko twongeye guhura kuri ubu buryo nyuma y'ibihe bikomeye twanyuzemo biturutse ku cyorezo cya COVID-19 cyadukomye mu nkokora aha rero nkaba ngira ngo nshimire abayobozi abarimu abakozi abanyeshuri ba INES Ruhengeri mbashimire ko muri ibihe bikomeye twanyuzemo mwabaye intwari kuba duhagaze gutya dufite ibyo twishimira tubikesha ubwitange bwanyu n'imikoranire myiza n'inzego zose zigize INES Ruhengeri turishimira uburyo ukuntu INES ihagaze neza turishimira ko INES Ruhengeri ikunzwe turishimira ko INES Ruhengeri iganwa ikaba iri gutanga umusanzu wayo mu kubaka igihugu na sosiyete muri rusange kuba twatangiranye mu gitondo cya kare uyu munsi wateguwe neza kandi ibintu byose byaba biri ku murongo uyu munsi mukuru wabanjirijwe n'amarushanwa yitiriwe mutagatifu Yohani Paul wa kabiri aha abarushanwaga bibutswaga n'ubutumwa kandi buri gikorwa cyaranze uyu munsi kirerekana amahitamo yacu meza buri gikorwa cyaranze uyu munsi kirerekana icyerekezo cyiza INES ifite igikorwa cyaranze uyu munsi cyose kirerekana imigambi myiza n'isura nziza ya INES Ruhengeri n'imbuto nziza zikomeje kwera ku giti cy'ubwitange kw'abantu benshi n'ubufatanye mu nzego zose za INES n'abafatanye ibikorwa dufatanyije muri uyu murimo muri ubu butumwa munyemere rero ngende ngaruka kuri buri gikorwa ngerageza kugaruka ku isomo byansigiye aba nifuza ko na buri wese muri mwebwe bitabiriye uyu munsi ubwo butumwa twabugira ubwacu gutaha no guha umugisha inyubako igenewe kwakira icyiciro cya masters byerekana INES ikomeje kongera ibikorwa remezo bijyanye n'igihe tugezemo kandi biza bifasha bose gukorera heza ibyumba byo kwigiramo nk'ibingibi muri inyubako nziza tumaze gutaha bije byiyongera ku macumbi y'abanyeshuri
ubushize twatashe amacumbi mashya y'abana b'abakobwa kandi n'ubu twatangiye kubaka andi macumbi kugira ngo abanyeshuri baza batugana babone aho bigira heza ntabwo ari ibyo gusa hari na za laboratwari n'ibikoresho byazo kimwe n'ibikoresho bya ICT byashyizwe mu mashuri ngo bifashe abanyeshuri kwiga bashyira mu ngiro ibyo bize uko bikwiye iyo gahunda rero yo kongera ibikorwa remezo no kongera ibikoresho bikenewe mu mashami twigisha irakomeje kandi ntituzasubira inyuma icya kabiri nk'umugisha shusho ya mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri kuko mwabonye ndi hariya nk'umugisha ya shusho nabyo bifite isomo bitanga kuko INES Ruhengeri yahisemo guha umwanya wa mbere Imana n'ibyayo ibyo byagaragariye mu bikorwa bitandukanye ku buryo bwinshi kuva INES yashingwa tugiye mu gufasha abanyeshuri ndetse n'abakozi mu bijyanye n'ubuyoboke ku Mana Padiri Moniye wagiye ushyirwaho mu bihe bitandukanye n'ubuyobozi bwa Diyosezi ya Ruhengeri yatangiye yita ku bayoboke b'Imana babarizwa mu muryango remezo INES Ruhengeri umuryango remezo utagira izina ryihariye kugera muri 2014 uyu mwaka wa 2014 icyafatwaga nk'umuryango remezo wa INES Ruhengeri cyabaye Communauté Catholique INES Ruhengeri ndetse icyo gihe mvuye Roma mu munsi mukuru wishyirwa mu rwego rw'abatagatifu rya Papa Yohani Paul wa kabiri iyo kominote nayiragije ku mugaragaro mutagatifu Yohani Paul wa kabiri nagiye nsura kenshi iyi kominote nkakirwa neza tugasangira isengesho misa ntagatifu ariko buri gihe numvaga bidahagije nawe se Chancellor wa INES akaba na representant legal kugera mu rugo akihugikanwa n'itsinda rimwe numvaga hari ikibuze nibwo muri 2017 nemeje ku mugaragaro ko mutagatifu Yohani Paul wa kabiri wari umurinzi wa Communauté Catholique mugize umurinzi n'umuvugizi wa kaminuza yacu INES Ruhengeri kandi kuwo munsi wa mutagatifu Yohani Paul wa kabiri uzajyuba umunsi wa kaminuza yose nta wuhejwe none rero nimurebe uyu munsi ku itariki ya 22 ukwakira igihe isi yose ihimbaza uwo mutagatifu twatashye kandi tugaha umugisha ishusho ye iri hariya ubona ukinjira muri INES mbese niwe wakira winjiye muri INES amutegeye amaboko tubishimira Imana uwo mutagatifu Yohani Paul wa kabiri wubashywe ku isi hose muri Kiliziya afite n'umwihariko yuko yasuye u Rwanda kuva ku itariki ya 7 kugeza ku ya 9 Nzeri mwaka w'igihumbi kimwe 1990 bamwe muri twe bafite n'amateka yihariye n'uwo mutagatifu tubihuje na ruriya ruzinduko mu Rwanda icyo umuntu yagumana nuko yagaragaje urukundo akunda u Rwanda ariko
tukaba tugomba no kujya tugaruka ku magambo yavugiye mu Rwanda icyo gihe hari mwaka w'1990 muri Nzeri ijambo umuntu akwiye kujya agarukaho kandi no hano muri INES tugajya turizirikana yagize ati u Rwanda rw'imisozi igihumbi n'ibibazo igihumbi turugire igihugu cy'ibisubizo igihumbi iyo ni intego y'ubutungane papa Yohani Paul wa kabiri yadusigiye ubundi kuba yari izi universite akaba umunyeshuri w'umuhanga n'umukozi cyane utarigeze apfusha ubusa ingabire yahawe byose akabibyaza umusaruro ku neza y'abatuye isi bose yatubera icyitegererezo ari ku barimu kuko nawe yabaye umwarimu w'ikirangire muri kaminuza no ku banyeshuri ndetse n'abafite aho bahuriye muri kaminuza yacu guhinguka hano rero kuri Nesi Ruhengeri akaba ari we ukwakira kumugiraho umurinzi n'umuvugizi n'ubwiza bwahuye no kwisiga icya gatatu cyaranze uyu munsi misa ntagatifu yo guhimbaza mutagatifu Yohani Paul wa kabiri muri iyi misa twagize umwanya wo gutura Imana uyu mwaka mushya dutangiye kuyiragiza kandi numva iyi misa ifite agaciro gakomeye kubera ko ari intango ya byose hakaba hagaragaye rero n'uburyo roho w'Imana ukomeje gukora mu bagana INES abana bayo babukereye bahimbaza misa ntagatifu korali y'abahanga abahereza bashoboye abasomyi ndetse n'umuryango w'Imana usenga mu gihe twatangaga isakramenti y'ugukomezwa ku bavandimwe bacu babyiteguye byose n'ibikomeza kugaragaza umwanya Imana ifite hano muri INES Ruhengeri umwanya by'Imana bifite muri INES Ruhengeri ni ukuvuga ko hano rero hatangirwa ubumenyi ubuhanga ariko hakaba n'uburyo dufasha abatugana mu busabaniramana kandi buri wese mu idini rye no mu itorero rye yubahwa nk'imikino yabaye marushanwa ya mutagatifu Yohani Paul wa kabiri hakaba haragaragaye umurongo mwiza wo gufasha abantu gusabana kumenyana gusabana no kuba kuvandimwe bya bindi bihirika inkuta zatandukanyaga abantu munahereye aho no ku bindi INES Ruhengeri ifite intego yo gukomeza kubaka ubuvandimwe kubaka abantu bakagira ibitekerezo bizima byubaka igihugu byubaka sosiyete akabiri kuje rero n'ibyo mutagatifu Yohani Paul wa kabiri yaharaniye mu butumwa yakoze wageze n'ahahuza abakuru b'amadini ku isi hose bagasengera hamwe basaba amahoro ku isi muri urwo rwego rero ndagira ngo nshimire ubuyobozi bwa INES mu nzego zose inteko rusange assemblée générale executive abayobozi ba INES bahumuniye uko bagiye basimburana Padiri Jean-Claude Mbonimpa Padiri Pio Nemeye Amahoro na Padiri Remo Ukwishaka uri hubu muri uwo munori
bijyanye no kuba ubamuniye ngashimira abayobozi b'amadini n'amatorero bafite abayoboke hano bashimira imbaraga bashize kandi bakomeje gushyira mu kwita ku bavandimwe babo babafasha mu buyoboke bwabo babahuza n'Imana kandi bigahindura ubuzima bwabo bakarushaho kuba beza urero birumvikana ko mu rwego rw'iyobokamana dushonje duhishiwe kuko mu marembo ya INES hari kubakwa kiliziya nini izaba kiliziya ya paruwasi nshya ya Musanze twifuza gushinga vuba aha iyo kiliziya rero ya paruwasi n'izaba ibegereye cyane mbese ubu INES izabishubijwe kuri byinshi aho ubufasha bwa kiliziya buzarushaho kubegera ikindi nagarukaho ni career day guhuza abanyeshuri n'abanyamwuga abikorera ntabwo nabitindaho kuko nyiramaso yerekwa bike ibindi akirebera abanyeshuri bacu barashoboye abanyeshuri bacu barashoboye ibyo babikesha abarimu bacu babahanga kandi bashoboye abarimu bitanga batizigama ndagira ngo muri uyu mwanya mumfashe tubashimire